wageze gute tumwungutseho nubwo ndiri muzara nubwo no mwana namwangaga ariko byibura tumutanze nkaye mukuraho niyo nyungu urumva ni pane mutoto wa niba mutanzeho ni byinshi bagupakiye miliyoni abatugaruje hakiri kidogo kabisa ngaho noneho hagiye ugiye nokunuka binashangara noneho nokunukabijemo ndakugisha inama utuje inama y'ukuntu tuzabaho ngo ntabwe ngengera akuna hakiri sitapana mtoto wangu bana kudanganya bale bana kudanganya sitaki sitata ariko none pana mtoto wangu ariko rero umenye fite ubufitemo n'ubujije umwana si umwana utari wawe umwana ko afite bene waretse uyu mwana bare bana kudanganya umukuse yitako none pana mtoto wangu ko nakirimo ndumwe none utse kwiko sinikojeje ubusase cyenarize ngo ndamugishije none ambereka butinde ya miliyoni ndayihombye tu umugore ntajya pa kwizima wagira ngo neza neza yahakanye ibintu ababihakanye buriya si aho n'undi mutwe nzakoresha se kugira ngo yemere ariko arabeshye Sese mi horao ni andevana. Kusima kwanga ariko kubera impamvu zari amafaranga ngiye kubona zagufata ujyane cyangwa se nzakujyana ngo ushikirize Jason akunjyanire ari amafaranga agomba kuyarya byanze bikunze ikibazo nashaka kukubaza rero Fred Ramonsi Ramonsi Fred urabizi ko ubwo najya kuja ariko sini imbere bazirana kubi ndagira ngo nkubaze rero hagati yabo bombi ninde ubona ari mubi ninde uzaramba kirana cyane Fred na Mahuja tubizi ko bangana kubi Fred ajya hano nyine aje kureba Bora ariko nagiye mu bintu byinshi umwana mwiza ni Fred Fred kutisimbwira nsobanurira ndabizi ko Fred ari inshuti ya Bora cyane yabaye ahubwo n'umufamilie pe ahubwo ikibazo mfite niri ni kuri ukuntu bahura bashwana barwana bagira gute noneho nyibaza ibi bintu bituruka he urwango rwose ninde uruzana he meze bite ngira wowe ubana nawe nibyo ukeneye kumenya ukuri he wowe uba hano niwe ubuze byinshi ariko banze umbwire nimba nimbikubwira utazabivuga kuruka kugumana mu mutima pe ndabikwemereye ni gusohoke ndabikwemereye kandi ntago ari yo gahunda yari nzanye gutara amagambo nkajya kuyavuga ngira nta kibazo pe umubi ni Mabuja numva ni mubi akunda gufata Bora nabi Fredi ari kugenda hano ari nigeza akangira ngo yoze Bora Freddy
akazangaha akubwira ngo yose bora Jessica hari gutese Jessica burana umwana mubi aho kugira ngo yoze bora yanamushyiraho namazi ashyushye akavuta ibyo uvuga n'ukuri we nimba utari kwemera ukuri ngo uhaye kuko umuntu uba mu rugo burani w'ubuza amakuru y'ugo rugo nimba utari kwemera ukuri ngo uhaye nawe uzigenzurire nanjye riga nibyo ndimo uko njyewe biri kibira bintu bimaze kundenga Jessica ni muramukazi wanjye undi nawe nishuti ya bora magara ni nka musaza wanjye rero ko nabuze amahita ubu ngubu aho magaza aho ricaya sinzi ngo ninduri mu makosa byaraducanze ndarwa ngiye gusa n'abandi bose imana yonyine nizahindura Jessica akundi umwana mubi pe namutima kimuntu agiye gira niyo wahereza icyo kujya bora arakikwaka uya kafati ya rekera ahubwo uzi ukuntu ano makimbirane uzi ibibazo yateye nk'ubu ngubu bora ubu abari mu Buhinde abari mu Buhinde ari gufura ariko byarangiye uko nyine ikibazo cy'amafaranga kafati barambwiza ukuri niba hari ikintu bizeho ikintu cy'amafaranga mbwira pe uriya rero amakuru naguhaye nayaguhaye nayo ngayo ntabwo najya kwinjira mu bintu by'amafaranga kuko nkeneye kubaho ari Fred ndamutinya ari na Jessica nawe ndamutinya ubwo rero ibintu bijyanye n'amafaranga byo ntacyo nabigutangarizaho kuko nabivuga ugasanga n'agatwe kanjye bagakuyeho kandi nkeneye kubaho umwana w'umukobwa nkeneye iterambere nyizera pe ntirizarenga nanjye mbabarira unyizere we kumbaza ku by'amafaranga none se icyo kintu gikeneye cyane ka musaza wanjye aharyamye hariya mana we aharyamye igihe kirekire n'ukuri nshaka ukuri kafati ndakwisesa ko ibintu nubimbwira nta muntu n'umuzigira amenya ko hari ikintu wambwiye nk'uko uri gushidikanya kubya bora kubya Fred na Jessica banza ukora uperereza amakuru ubanza umenye ukuri ibyo by'amafaranga nabyo uzamenya ukuri Kora ndi uroka ndinga banguka barambye n'amafaranga cyo guha Ariko rero n'ibihumbi bibiri. Ariko rero ndareba kugira aho ujya. Banze nkwibarize. Sibyo? Banze nkubaze. Bari byo nshaka kukubaza. Yihutirwa. Banze uhagarara gatoya. Si nkubwira ngo hari icyo nshaka kukubaza. Nose korode. Uwera ko numvise ambwira ngo yagufatanye uburozi nibyo njyewe wari yo mpamvu burya ngo anakuzira cyane ngo yagufatanye uburozi ariko bose ubu koko nzira iki birantangaza ari umukozi nawe winjira mu marozi ni ikibazo njye numvaga ko wowe wazivaga kuri wumva ko Uwera ari uku kumerera nabi gusa nta mpamvu kandi wowe ntunamye umubiri ariko rwose Uwera ni wa muntu utabeshya mbwiza ukuri koko ubwo burozi wabujyanaga ni ukuri ko Imana do buriya ikintu mbona cyo ni uko shitani atajya abasha kuvuga ukuri ariko Imana niyo yamburanira ikerekana uburyo ki njyewe ndengana ni ukuri ntabwo ubusa amarozi nawe ntayakuye hehe koko none se ubusa nayazana hano ngo nice cyokora wenda ari ukwica buri no urabizi ko nawe udashaka kabaho tuvuge ko ariko si unabanyazana koko erega ikibazo ntawe uzi ko ari ubwa buri no ntawe uzi niba uza burya ndimo ndavuga ariko Uwera mu bintu atajya akoresha bibaho ntabwo agire
ntajabeshye nukuri boss arambeshye wenda umunyamahane mu bundi buryo ariko uwera icyo yabonye n'icyavuga ntajya arenzaho ntagira ati wanyimereye niba koko warayarabugufatanye wenda kuroga rwabyemeye ko wenda n'imana iyo mana uvuga yanagwa n'imbabazi ariko noneho ugeze naho ngaho koko korode arambeshyira nukuri ko imana muze nta marozi nigeze nzana muri urugo ariko gusa arabimbwiye yarambwiye ngo araje nkubite ngo nimurega ngo azambeshyira ko ngo nazanye hano amarozi azavuga ko azanye amarozi ngo nazanye amarozi nukuri ko imana ariko ubu koko muze niyo mpamvu ngomba kuva muri uru rugo nubwo mwanga ko mpamvu ariko niyo mpamvu ngomba reka nkubwire rero ubwo bigeze aho ngaho erega uwera ntabwo ajya abeshya kuva bimbwiye ubu rero nkubwire rero ubu wera ngiye none ibyo kuvuga ngo yaragukubise n'iki ngo uzagenda uwera ngiye kumugarukira kuko numvaga nzamukubita bitewe nawe nkamuhana none rero ubwo ibyo wera ngiye kumugarukira umukobwa wanjye sanga rwose ibyo avuga ari ukuri kandi noneho wowe umutanga imbere ukagaragaza agahinda wumva n'ibyo bintu ntabwo yakubeshyeye amarozi nawe nyafite hano ngo bigende bite ese urahakana ko atagufata ntayo nigeze nunga habe na gato cyokora wenda nyatunze nshaka kwica Burino urabizi ko nawe utamushaka wenda hoho ntabwo wandenganya ariko muze narayazanye urabizi ko umupango wacu ari umwe nabikwemerera ariko ntayo nazanye pe ntayo nazanye rwose ari ibyo umukobwa wanjye wera nawe njye wera nabimbwiye ko agiye kuzana ubwo nahitamo nde nkareka nde ariko njye ndumva nahitamo wera kurya mboga muze naho ibyawe rwose nta shaka umva se gushyira amakenga ese ko mba nigendeye ntanabizi ariko se akagira atya kabiri nawe bigufatana erega ntawemera amarozi ntawe uyemera muze uzi ko nabihakana ari wowe ko nabikwemerera koko gusa icyo nashaka kukubaza ni icyo ngicyo aho ugiye guhaha nta kundi muze mba kubwira ntabwo nigeze nyazana arambeshya ntayo nigeze nzana mu rugo gusa icyo ngo nacyo ni uko nkubwira ko uhanga koko fede rero narabyumvise ngo twe n'inkuba ukuntu na jessica hagati ntiwari intambara mugabo yabyihariye amafaranga se nta mafaranga kuko se uko bivugwa ari amafaranga ni wowe jessica yarampindutse mpindura umusazi nyine nsobanurira kuko ntabwo mbyumva ukuntu jessica yagushinja aya mafaranga yaravuze ngo ninjye wayatwaye warayariye ngo ndayarya ngo yarayampaye rwose ngo agiye kuyabikuza arayampaye ariko njye nizera ko mu mutima w'umuntu ni kuri ntawe urebamo ariko imana yirebamo ikahabona ubwe rero buriya hari ikintu atazi buriya imana igihora inzigo uko byamera kose ukuri kwabyo kuzajya ahagaragara ariko yari ampindutse reka nkubwize ukuri uwo ari we uko nkubona arengana pe jessica ntiyatinye kugukora ibi bintu ni gute jessica atinyuka ati wowe bitewe n'ukuntu mbona ushyigikira ufite umutima ni gute jessica yagushyize ikinyoma jessica nzamunenga nzamugaya kuko ibintu yakoze ntabwo ari byo ntabwo bisobanutse gusa nyine ihangane bibaho nk'uko bivuze haruguru umutima ni kure ariko mani yareba gusa shikoma buriya urabona ngiye bora ndamukunda banifuza kumushyigikira sinumva ukuntu bora nabaye nshaka kumushyigikira nanjye nange contribution nubwo ari udufaranga turi aho ngaho hanyuma jessica agakora kiriya kintu biriya bintu bikeye jessica uko byagenda kose buriya ashobora kuba afite impamvu ariko uburetse gato nzamufata muzane imbere yawe mugaye mubwete yihane ibi bintu ntabwo afite umutima wo kwihana
nta nubwo afite umutima kwisubiraho bwo uzagenda byaneye kumva kubeshyira byaneye agahina bati Jessica kuko ubereshya Fred Nelson umuntu wagerageje gukontribua akitanga akagaragaza icyo bita ikizi sinzi ikintu wabyita mu cyongereza cyiza akubogereje wagerageje ubushake bwiza Fred wagerageje ubushake bwiza Jackson ntekereza ko ibyo yakoze umupango yari yateguye neza cyane kandi kiriya gitekerezo ashobora kuba yari afite n'umwunganizi uri kumugira inama uwo muntu n'urukundo utagira nzabikurahe kwari wowe mubyeyi wakabinyeretse none dore icyo mvuze kibikosa nani kiza njya nkora ngo kibone basi mana yonyine